yanga kugwa mu cyaha, kuko abatazi umunsi atabaza umunsi umwami w'abamaze azira kumujyana. Duhore twiteguye kandi tube maso, ntidusubire inyuma, tuzirikane ko dufite icyicaro mu ijuru kwa Jambo. Twirindire harya isi ejo ritazadutesha ingororano. Umuntu umaze gutagatifuzwa arangwa n'amahoro, amahoro akomoka ku Mana nzima. Ineza iramuranga, agahumuriza bose, yanga kugwa mu cyaha, kuko abatazi umunsi atabaza umunsi umwami w'abamaze azira kumujyana. Ibikorwa biturange, imirimo myiza, twirindira harya isi ejo ritazadutesha ingororano. Umuntu umaze gutagatifuzwa arangwa n'amahoro, amahoro akomoka ku Mana nzima. Ineza iramuranga, agahumuriza bose, yanga kugwa mu cyaha, kuko abatazi umunsi atabaza umunsi umwami w'abamaze azira kumujyana. Kristo Yesu akuzwe. Ni Marie Clarisse Mukandengo. Ejo twarebeye hamwe ibyo umugore yakorera umugabo urugo rugakomera. Uyu munsi tugiye kureba ibyo umugabo yakorera umugore urugo rugakomera. Ese ni ibihe? Kristo Yesu akuzwe. Abagore, icya mbere dukunda ni ukurimba. Umugabo w'umutima cyangwa se umugabo ushaka ko urugo rwe rutera imbere yambika umugore we. Nubwo we yakwambara ubusa, ariko buriya abagore dukunda kwambara. Iyo umugore atambaye neza abona ko afashwe nabi. Ikindi cya kabiri, abagore dukunda amafaranga. Kristo Yesu akuzwe. Ni ukuvuga ngo umugabo iyo agize gutya akabitsa umugore w'amafaranga, bitunyura kuruta uko umugore yafata amafaranga akabitsa umugabo. Kristo Yesu akuzwe. Umuntu wese ufite ifaranga aba yumva aremereye. Umuntu wese ufite ifaranga aba yumva akomeye. Abagore niko duteye. Iyo uri umugabo ukunda amafaranga, ukikomerera ku ifaranga ryawe, ukarikoma umufuka, ukarifata ukarinywera, ukarifata ukaripfusha ubusa, ntabwo urugo rwawe rushobora gutera imbere habe na rimwe. Uhora muri ibyo ngibyo gusa, ugahora uvuga ngo mfite inyatsi, ariko nta nyatsi ufite, ahubwo inyatsi ari wowe. Kristo Yesu akuzwe. Mugabo mwiza, iga kubitsa umugore wawe amafaranga. Numubitsa amafaranga ntabwo uzayasesagura, ariko nuyibikaho uzayakoresha no mu bitari ngombwa. Kristo Yesu akuzwe. Ikindi nanone, wa mugabo we uri kunyumva, wa mugabo unteze amatwi, iga guhahira urugo rwawe. Niwiga guhahira urugo rwawe, umugore wawe nawe aziga guteka neza, bityo uzahore wumva yuko nta handi hantu ushobora kurya hatari iwawe. Kristo Yesu akuzwe. Ibiryo by'umugore biraryoha, kandi ibanga rya mbere nababwiye mu rugo ry'abagore ni uko umugore agomba gutekera umugabo we. None se ni gute watekera umugabo wawe ku biryo ataguhaye? Ushobora kuba nta kazi ufite, ushobora kuba ntako ufite, nta faranga rifatika ririmo, ariko se nanone nk'umuntu ugiye guteka uzateka icyo umugabo nataguha amafaranga? Kristo Yesu akuzwe. Bagabo rero mushaka kurya, bagabo mukunda ibiryo, bagabo mushaka ko ingo zanyu zitera imbere, mwige kubitsa amafaranga abagore banyu. Nimutabyiga gutyo bizatuma mubaho nabi kandi mu buryo butari ngombwa.
nubasha kubitsa amafaranga umugore wawe, urugo ruzatera imbere. Nubasha kugira gutyo ukahahira umugore wawe, urugo ruzatera imbere. Uzabaho wishimye, uzabaho unezerewe, kandi ubeho uko wowe ubwawe ubishaka. Nk'abantu rero twitegura Pentekoste, nk'umukarisimatike mugenzi wanjye, waba uri umugore, waba uri umugabo, inama zanjye ni izo ngizo. Kristo Yezu akuzwe. Inshuro nyinshi njyewe mbabwira yuko ari ibintu biza mu nzozi. Njyewe inshuro nyinshi rero icyo nkwigishaho cyangwa icyo nkubwira ni icyo mba narebeye mu nzozi. Nta muntu uba wakimbwiye, nta nubwo nakubwira ngo ni Imana yakinyeretse, nongeye kugusubiriramo yuko ni inzozi zanjye. Ndaryama, iyo ngiye kuryama ndabanza nkibuka ibyaha nakoze ku munsi, nkibuka uwo nagiriye nabi ku munsi wenda mutuka, cyangwa se wenda uwo nakoreye amakosa ntago ndi intungane. Ibyo byose mbisubiramo, nkasubiza amaso inyuma, nkasanga nacumuye, nkegera Imana ngasaba imbabazi. Iyo maze gusaba imbabazi rero ndicuza, nkumva ko ntashobora kongera kugwa muri icyo cyaha. Nubwo umutima wanjye cyangwa se umubiri wanjye uharanira gukora icyiza, umubiri ukagira intege nkeya, ariko byibuze iyo ngerageje gukora gutyo, njya kuryama ngasaba Imana kugira ngo isukure roho yanjye, kuko biba bishoboka ko bushobora gutandukana nitabye Imana, bushobora gutandukana ndi muzima, ariko roho yanjye nyiragiza Uwiteka Imana. Narangiza nkamubwira nti nubona ko bucya napfuye, utunganye roho yanjye uyisukure. Nubona ko bucya ndi muzima, ukomeze kumpa iminsi yo kubaho, kandi undinde kwikuza, undinde kujya mu nteko y'abaneguranye, undinde amazimwe. Nuko nkunda gusenga njyewe, ndicuza, ubundi nkihana, ubundi nkagerageza kwihanira kureka, noneho ubundi ngatabaza Roho Mutagatifu, ngasaba umugisha, cyangwa nkasaba Imana umugisha, ngo ihe umugisha imirimo yanjye y'amaboko. Kristo Yezu akuzwe. Ese wowe usenga ute? Niba ushaka ko urugo rwawe rutera imbere uri umumama, niba ushaka ko urugo rutera imbere uri umupapa, gerageza ibyo bintu nakubwiye, kuko ibintu byinshi nyine mbibonera aho hantu. Iyo maze gusenga ndiryamira. Iyo ndyamye rero nibwo njya kubona nkabona haje inzozi. Ubwo izo nzozi iyo zije, nanjye ndavuga nti reka nanjye mbisangize abavandimwe, kuko uyu munsi wa none zishobora kuba zaje zireba Mukandengo Marie Clarisse, ariko ejo nanone zishobora kuza zireba wowe unkurikiye, zishobora kuza zireba wowe unteze amatwi. Tugerageze kwihana, tugerageze kandi kwihanira kureka, tugerageze guharanira kuzatura mu bwami bw'Imana. Muri iyi minsi ya none rero, mureke tuyoborwe na Roho Mutagatifu, twe kuyoborwa na roho zacu, twe kuyoborwa na roho z'imitekerereze, ahubwo ijwi rya Roho Mutagatifu aba ariryo twumvira. Nababwiye ko umuntu agira amajwi abiri amukoreramo, ariko irya Roho Mutagatifu nawe ubwawe nyir'ubwite ushobora kuritandukanya n'itare rya Roho Mutagatifu, kuko irya Roho Mutagatifu rikubwira ibitagatifu, ariko ijwi rindi hari igihe ritakubwira ibintu by'ibitagatifu, ahubwo rikakubwira ibintu bishobora nko kuba birimo nk'ubugome cyangwa ubugizi bwa nabi. Tugerageze rero kumvira Roho Mutagatifu aho kumvira roho mbi. Kristo Yezu akuzwe. Reka twiragize Imana, turuhure ubuzima. Mana yanjye, ndemera yuko uri hano ndeba, ndagusenga ngukunze rwose, ndagushimira yuko wandemye, wancunguje umwana wawe ukunda ukangira umukristo.
ndagushimira ine muhoroma nuko wandinze muri uyu munsi. Amina. Isengesho ryo kwicuza ibyaha. Nyagasani, ibyaha nakugiriye byose ndabyanze, kuko binteranya nawe bikadutandukanya, ari ntunze ukandengera iteka, kandi ndabyangira ko byicishije Yezu Kristo umwana wawe ukunda. Dawe ubinkize, sinshaka kubisubira, ndashaka kuba uwawe. Amina. Ngwino Roho Mutagatifu, usanganye imitima y'abakwemera bagukunda, wohereze Roho wawe, byose bibe bishya, n'isi izabone guhinduka. Dusabe. Mana yamenyesha kwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe, gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka, kubwa Yezu Kristo umwami wacu. Amina. Isengesho ryo kuryama. Mana yanjye, ubu ngiye kuryama, ndakwiragije, undinde muri iri joro, noye kukugirira icyaha. Mariya mubikira mutagatifu, nawe marayika murinzi wanjye, n'abazina mutagatifu, mundinde ni muri iri joro, n'igihe nzapfira nzapfe nizeye. Amina. Marayika utarasama mu inenge y'icyaha, urajya udusabira twese abaguhungiyeho, bazina bacu batagatifu, mudusabire. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.